Wirariyeho nawe. Umva, uyu ni umugabo w'amafuti, acukura za toilette, akajya no gutwara amajerekani n'ibishingwe akabitwara. Yabeshyira ati akadogwahire gafite ikibazo. Rata, nakubeshye, ngiye twabipanze, urambwira ngo ngiye ngo nze ngo hano ngo ngukoropere ngo niki, ngo wanambwiye ngo urajya kugura fanta, ngo njye kugura fanta ninde, ngo ndasanga urangije kamwe. Ugize ngo Yewe, nkora muri BNR hatarame. Oya, ntabwo. Naye nkora muri BNR. We wakabwa we. We Bwenge. Kara. Ngwino hano. Bwenge, wabyutse neza ariko? Nabyutse neza. Nashana kuri kibara Bwenge rero nakurose. Ndetse gute se? Sabye ko uzajya mu ijuru. Nimu izo mwese wazikura? Ni ukuri nakurose, none siko nako Bwenge bubona nagukunda. Kunkunda? Kunkunda? Nakuri nagukunda. Ntabwo nkunda. Izo mwese waba uzikuye? Hari umugabo wakanga umwana we? Nta muntu wakanga. Ahubwo se ngwino twicare tuganire akantu nkubwire. Bwenge, uyu munsi rero ndashaka noneho ko ni ukuri k'Imana noneho akana keza n'ubundi uyu munsi kubera umaze iminsi witwara neza, ni ukuri ndashaka kuguhemba. Mpembe ikizi? Uzi ikintu nshaka kuguhemba? Ifore n'iki? Ntacyo nzi. Ubuse ubuse ni iki we? Ntacyo nzi. Ntabwo wagifora. Noneho icyo kintu ngiye kubwira uyu munsi, noneho ndakwemere utembere ahantu ushaka, wajya kwa Karisa, wajya kwa Kamari, hose wajya gukina n'abana bose na uyu munsi bose. Papa, noneho ndikumva uyu munsi naniwe rwose, nta ndubugi. Ntiwakihangana gusa ubura umunsi wakirirwa mu rugo hano washasha, ihangane ujye gukina nibwo utarwara. Ndarushye rwose, nta hantu ndubugi. None se Bwenge? Ndaguma. Oya, nose Bwenge, nari mfite abashyitsi b'abagabo tugiye kuza tukaganira, ubwo ntabwo twaza kuganira ukabura uburyo n'iki utaganira uyu munsi rwose. Humura, ahubwo se ntabwo wabimenye? Namenye iki se? Kwa Debora baguze PlayStation, none ugenda ukinire, none ugende nakina n'akagenda. Ndarushye, ndarushye, ndaguma aha, ntabwo nta ndubugi. Bwenge, nawe ihangane ariko ushaka kora agasiporo nyine kugira utarwara. Kandi ndushye. Si Bwenge, gusa ko mfite abashyitsi kandi abashyitsi banjye batinya abana, wagiye? Batinya abana baze kwinjira mu nzu, ngenda ndaba nicaye hanze nahi. Kandi bashaka kwinjira batakubona. Batambona. Ubu ngenda ukumva ndushye nta. Gashaka wakihangane basi ugakiruruka gato. Ndarushye, nta hantu ndubugi. None se urwaye iki? Ndarwaye, ndarushye, nta hantu ndubugi. Basi ngujyane kwa muganga ngusigeyo se? Nsigaye wapi, ndarushye, uzanjye ntegereje. A few moments later. Sister, bite? Ni byiza. Kusa nk'umuntu nzi Canada. Ntaho nzi nta. Sha, hari umuntu musa muri Canada kabisa. Rwose ntaho nzi, umva, nta naho nzi, nta naho nigeze menya. Ngiye kubera ko ndatembera, nkorera za Dubai, nkajya Canada, hari umuntu rero nabonye musa, mfite ama business menshi hano. Yego. Amaduka aranguza ya turi hano hafi. Yego, ntuye hano hafi. Bakwita nde? Nitwa Kariza. Ah, nanjye banyita Bahati. Ah, nice to meet you. Wampa nomero zawe nkazakuvugisha. Nese wumva wajya Canada cyangwa Bye? Najyayo. Ya, umutemberezayo sometime, twabiganiraho, akagutembereza ukareba, nkanakwereka n'uwo muntu musa. Okay, nta kibazo rwose. Ya, nice to meet you. Nzakuvugisha ubutaha. Okay, sawa. Sawa, urakoze cyane kabisa. Uriya mwana nzamurya walahi. Ahubwo ndaje sha, haraje hashya, ahubwo ndatwika. Kugera Dubayi, ngiye kujya Dubayi, sinzongera gusubira inaha. Ngiye Dubayi, sinzagaruka inaha, ngiye Dubayi. Ese buriya papa Ubwenge ari mu rugo ra? Kamuhamagare numve. Ese buriya aranshakira iki nawe? Ah, kamuhamagare numve. Allo? Allo, papa bwo uri mu rugo? Eh. Akwe nari bireka nze nkurebe, dore nayo ngezemo hano hafi. Yego. Yego. Sanda. 1 hour later. Ah, salama papa bwe. Bize bite se? Ah, salama. Noneho Mana, uzi igihe wakira. Gute? Urabangutse. Sha, urabangutse rwose, nimwe nagiye kuza. Umva se, ahubwo umva ngiye musaba ka serivisi mwana. Umva, urumva ngiye haramuye n'icyana hararumva. Kirankoma kuko. Ariko ukunda abana. Ariko gikuyeho nimero. Ariko ewana sometime ndagihamagara, ahubwo umva ko serivisi najya musaba. Musaba ngiye umwize gato bye ni cyane. Cyarakoze nka rwose. Oya, Reka nyine. nkwereke, reka nanjye nkwereke, reka nkwereke impamvu niyo naguhamagaye. Ndagura akantu. Oya, akantu kihorera, impamvu naguhamagaye nta nubwo wanayimbaje. Woje umbwira ibintu by'icyana icyana. Umva rero, nanjye ibintu nshaka. Bro, nanjye reka nkubwize ukuri, nanjye mfite umwana. Njye namubeshe ko muri abeneri wakintu azi ko ndi umugagari byaganje, azi ko nakize. Wakoze mu ifungo ryari? Reka niba ko yakujya uranyinisha ku munwa wanjye. Ariko reka nkwereke rero, igihe cyo urashaka impamvu nari nkuhamagaye, ahubwo agiye kuza. Ubu se? Eh, Reka. agiye kuza, nambwiye ko ari kwitunganya, agiye gufata akamoto, yari yanambwiye ko agiye gufata n'akamoto. None Ese igihe ubwo ikintu nagufasha nshaka, iki, bro? igihe ikintu nshaka, humura rwose, urumva wamfasha iki? Urumva se nshaka nguze ngo tebe bya bindi by'abahungu bigize ngo babiri ngo kuri Ah, umwe, reka reka. ugiye kumva Oya, amafaranga ntabwo nshaka. Nta mafaranga agiye kubona. Igihe ikintu nshaka, njyewe ndashaka ko tuba turi kumwe. Ariko noneho ikintu cyo urambere akaryasi. Yewe nyagasani, yewe nawe. Ubwo niba udashaka kumbera akaryasi, ubwo uwo mwana we ashaka kuza azana, uzamujyana ahandi. Oya, umva, noneho reka nkwereke, nta kibazo. Nese bizatwara igihe kinini? Ni amasaha angahe se? Amasaha angana se? Umwana naza nyine kamajete direct ako kanya, n'ubundi hari birahita Okay, birangira. narebe nimba agiye kuza, narebe njyewe nahita mbimukinira, narebe nanjye ejo, noneho nanjye ejo ewana kanyenera, ubwo nanjye ejo uzaba uri karyasi mu rugo iwawe. Oya, humura, ibyo nta kibazo. Narebe. Reka rero nkwereke ikintu Kimwe tugiye gukora kimwe. rero. Reba, ninkubwire nyine mpamvu. Narebe. Uyu mwana namara kuza, genda muzana, wowe uraba uri mu nzu. Uyu reka tuzamuvuga kandi yes boss, boss nyine, uba boss, boss. Narebe, ntacyo bitwaye. Ayigize akaryasi byatanje, urabizi turi abashomeri. Ndabizi nawe. Nawe papa uba ugomba kunkinira neza. Ntari. Nanjye ndazikina neza. Ntabwo se noneho byari naranakennye, umwana noneho afite n'indi gahunda. Ubwo noneho nta na fanta uri bumugurire? Ko fanta se amafaranga uko ubizi nabikura he? Eka. Fanta yewe, ndagutuma ahubwo. Ningutuma ku muhanda, wowe ujye ku muhanda witinze, urasanga kamwe mwarangije. Ha sha, no ukwihanduza icumu. Ubwo ni ubweru kabisa. Ubwo uraza wivugishwa yuko nyine wataye amafaranga, agire ngo wataye, ngo ate kadogo wanjye nuko yambereye. Ngo ugiye gusubira, ugiye guhita usubira ku cyuma. Nindangiza se ahubwo kutambwira se ngo Iyo ni ngo nta imitwe n'akamoto wabaye. kutambwira ngo nta n'akamoto se nidutaha? Tabati. Nidutaha, reka nta tabati, nidutaha ikintu itamubwira ati, ndahita amubwira ati rero urabona ko tugiye gutaha, agiye gutaha nyine, wowe ufite amafaranga kuri ATM, ah, nanayibagiwe, ubundi ugera mu Rwanda kohereza 100,000 rero ku mwana bitarangira. Umva. Ntacyo, tubiparanganye faster nyine. Tubiparanganye, ntacyo. Ahubwo wowe unyereka utwombo n'iki, mbere nakoropa n'iki. Oya, ibyo najya wowe- kuhagera nyine urahita wowe undabona. ntari wowe ugiye gutunganya ibintu nyine mu cyumba, nta kibazo. Bwenge ko ntamwijyanye. Kirajyanye ngo nicyo. Amasuku umwanya njye kumureba, kandi umva se. Kubikora mwana, ndi kubikora. Umva se, umbabare, ariko nawe noneho unyitwaraho kabosi nyine, urumva se? Ewana we boss, ntugire ikibazo kabisa. Njye niko ni ewana, njye nakoze ahantu henshi cyane, urumva njye ngiye Ubundi kugukorera abizi neza kuko cyane. Reka urabikora kwaje, nanjye nubikora nanjye nakubera Oya, ni umukozi. umuti ngomba kuwukora. Ntari, reka njye kumuzana. Nari. A few moments later. Eh, chéri, ngwino, ni hano, ni hano. Ni hano. Ah. Ah. Eh. None se urabona nyine meze gute? Ariko uzi ntabwo n'ubundi urumva ukuntu yarakubwiraga rero ukuntu meze binera. Ubundi uyu munsi nibwo nakora iki gipangu rero, urumva ni icyanjye, ariko ntabwo kino giha agaciro cyane aricyo mfitiye Bugesera. Ariko nawe ari heza ntabwo. Urumva se, ibi n'ibiki uri kubona hino i Bugesera? Ndarunze aho bita za Gakose, mfite amazu, mfite reka muri BNR sinakubwira ikintu nshinzwe se? Ndi managing director tu. Kadogo, Kado. Karame, boss. Ah, uracyari mu masuku se? Niba uri mu masuku za ntebe tuba twicaye se? Ah, nari ndi gukoropa. Nshaka akadogo kanjye. Boss, nari ndi mu masuku tu. Sha rwose. Mwaba mwicaye hanze ahubwo, reka Oh, ndazane ese urusyo. shaka udutebe se, zana udutebe, ngure nkwereka ujya kureba udutebe. Mfite kadogo wanjye n'indi. Umuntu nta hantu muzira. Kadogo wanjye se uramuzi mu mahotike nyine ahantu Nta hantu muzi, hari ahantu muzi. Reka se, kadogo, uyu ni kadogo wanjye, keretse niba muzanye ujya umubona ku mahotike. Ba, turaziranye, twahuriye ruguru iriya, arambeshya ngo ni umukire, ngo azanjyana Dubayi. Kadogo wanjye. Uyu Uyu ni Kadogo. yarambwiye rwose. Kadogo wanjye. Ngewe papa, ngewe nukomeza kuvuga burya ngenda ndavugisha ukuri. Uri kwibiza, ntabwo uri umukozi wanjye, ahubwo aravugisha ukuri. Ngenda bivuga. Uvuga iki? Oya, turi mu itebe, uyu ni umukozi wanjye. Ushaka kuvuga amafaranga uhembwa se? Ushaka kuvuga umushahara wawe? Komeza ngewe bivuge, ngewe papa mwe ngenda bivuga, ngewe ibyo bintu uri kuvuga. Gusa ugura. Ngenda bivuga. Uvuga iki se? Ako se? Umva rata, umva nkubwize rata ukuri. Iki? Oya, banza ukore, banza ukorope, ahubwo ntacyo avuga. Umva, ngewe mbanze Reka nkubwize. mbwire wumve ibyo bintu Natwe yambwiye. mvuga ukuntu byagenze, ngewe yambwiye naje kumurema, natwe turi bamabya, nta kintu twigirira rwose. Ahubwo ngewe ukuntu yabivuze, yavuze ngo hari umuntu ngo ugiye kuza kumusura, ngo noneho ngo ngewe ngo nikoreshe nkaho ndi umukozi wiwe, ngo nindangiza ngo ndi umukozi wiwe, ngo ubundi ngo ajye ambwira ngo Kadogo ngo umukoropere ngire ute, kandi nawe nta kintu afite. Uko umureba gutya mu mufuka nta kintu afite, nta kintu ariwe. Noneho nawe warambeshyaga kuzanjyana Dubayi. Ubu ukora akazi ko mu rugo. Oya, ngewe urumva se sinkubwije ukuri? Urumva yambwiye ngo ngewe umuntu ikoresha nk'umukozi. Ukuntu nagiye nishimye ngo mbonye umusore mwiza uzanjyana Dubayi. Wabaye ikihe kibazo? Ngewe nabivugisha ukuri Kadogo rwose. yari akadogo Ako yasize. nta kibazo wenda. Wasaze se? Ngo uramuha ngo noneho ngo nta kintu ariho, ngo noneho ngo nushaka ngo fanta ngo njye ngo ku irembo ngo nitinzeyo. Abeshya rata, kadogo wahirega afite ikibazo. Rata, ntakubeshye, ngewe twabipanze, urambwira ngo ngewe ngo nze ngo hano ngo ngukoropere ngo niki, ngo wanambwiye ngo urajya kugura fanta, ngo njye kugura fanta ninde, ngo ndasanga urangije kamwe kamwe. Barabeshya bose, ngewe umuntu ukora muri BNR. Ngewe umuntu ukora Wari muri wambwiye ngo BNR. nta na fanta uri mu mugure, ngo Papa, noneho ngo amakuru ashyushye, ariko abakazungu bamenye amabuye. Umva, ureke gucukura za toilette no gutwara amajerekani. Cukura toilette. Ubonye iki ikiyede? Aho kiyede, ego. Ngiye gutanga ikiyedi. Ugiye kubona ikiyede. Cyangwa ngiye kugitanga. Akora ikiyedi uyu. Ugiye gukora ikiyede. Umuntu ukora muri BNR, ariko baba noneho abantu Cyakora ndabona. Ujye ureka nitwirarire, tuvugishe ukuri. Barabeshya rata. Rata, twese nubwo twagukunze turi babiri, ariko twese nta kintu twigirira rwose. Hariya ngewe muri ikiyedi cyangwa ngiye kugitanga, ngewe nkora muri Ureke BNR. no gutwara ibishingwe. Gutwara ibishingwe, yego Yesu, ndumiwe. Gera turamubarisha ngo ngewe ibyo Tuvugishe ukuri rata, twaragukunze ariko. Noneho umva, ubonye akazi karenze, ubonye akazi keza. Yego, ngewe. Yumvise. Ninde ngewe ubona akazi ngewe? Unawe yakwirariyeho nawe. Umva, uyu ni umugabo w'amafuti, acukura za toilette, akajya no gutwara amajerekani n'ibishingwe akabitwara. Ariko se rata arambeshya. Rata, Ngewe ntabwo ubeshya. ngewe rata, ngewe ibintu mbikora, ngewe nkora muri BNR. Twe kwirarira. Ngewe nkora muri BNR. Cukura amatoilette. Reka twe kwirarira, twese twakunze umukobwa. Ngewe nkora muri BNR. Nta kintu. Wambeshye iki kuko muri BNR? Ngewe nkora muri BNR, rata arambeshya. Oya, ntabwo Ngewe nkora muri BNR. BNR. We wakabwa we. Nkubise nkubiti. Uri gucukura amatoilette we. Ngewe nkubise nkubiti. Ntitwirarire man. None si uhise ugenda. Unyibagirwe, unyibagirwe kuko wibagiwe ibere hose. Ntitwirarire rwose. Ubwo se ubwo ibyo twavuganye ni ibiki? Sohokera mu nzu vuba, sohokera mu nzu vuba vuba. Wowe uzi uvuga bino bintu, wowe uzi ko byagenze wowe, eh? Wowe ukuze uteranya abantu, ubizi. Nigendere. Genda wowe uzi usa. Umuzuga njyewe mbonye akazi, ujya ubona nkora kiyede ukuntu njyewe umwana urebe umwana arancitse. Umwana se baramurya. Narakubwiye ngo nta mukobwa nshaka hano. Muri aho nitwa Elisa Ineza Kevin, mukaba muzi ku izina rya Bwenge. Ibintu dukina ni comedy kugira ngo tubakorere munsi mwishime. Abana, si byiza gusubizanya n'ababyeyi banyu nabi. Babyeyi namwe, si byiza kubwira abana banyu amagambo akomeretse. Reka na Yesu yarabivuze ati: "Nimureke abana batonya bansange, ntimubabuze, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo." Akandi kantu, ndabakunda. Simugende mudakaze subscribe kuri Bwenge Nasi, muyikande hano. Bye bye.